Hello, hello, hello. Iyi ni Kigali View Hotel, urayibona. Niba warugeze ushaka ahantu rwose watemberera cyangwa se wasohokera, iyi ni hoteli nziza cyane hano muri Kigali. Ya, uraza ukinjira gutya. So hano muri check-out kwibona, ukabanza bakaba bagusaka, ukaza kuri reception. Iyi ni reception yaho, abantu bakaba bakwakira. Iyo umaze kwinjira ushobora kuza ugahita umanuka hano kuri elevator, ukamanuka muri rimwe hano, ko ukanze muri rimwe, ukinjira, ukamanuka muri rimwe, nako ari muri elevator. So ubu rero tugiye muri resitora hano kandi muri elevator cyangwa se ascenseur. Tugiye muri rimwe, tugiye guhingukira muri resitora. Okay, welcome to the restaurant.